Ah, boss, mwiriwe. Wiriwe neza. None boss, hari ikintu nari kukubwira. Urabona b'abakozi bawe wazanye ejo, ntabwo bigeze bagaruka. Umunsi ntabwo baje? Ntabwo bigeze baza, ahubwo wamfasha tukagenda ku ndege, tukajya kureba abakozi baza tukadufasha ino nzu, tukareba niba twasoza vuba vuba. Ari byo, ngo twamanuka tukareba abayede aho bari. Kubera ko urabona, ariko boss, n'amafaranga gananciranye. Amafaranga yarari, ntugire ikibazo. Ariko nyine ikindi, urabizi nyine abayede buno basigaye barihagazeho. Niyo mpamvu rigiye rero nanagutegereje, ndi kugira ngo nkubwire ati rero tumanukane nyine ku ndege, tuze tujye kubirebera, sibyo? Kubera ko urabizi ku ndege nyine ari igihe umuyede avaho ari 5. 5? 5, kubera ko uri kubona nyine ko ari mu masima nyine bagiye gukora. Ubwo turakenera abayede bangahe? Twakenera nga hasi, twakenera batatura. Oya, ubwo dufate abayede batatu barahagije. Umufundisi, abafundi turakoresha bangahe? Ubwo abafundi, ubwo turaza kubiganiraho abayede bahageze, no turaza kubiganiraho. Aha, noneho ubwo reka tunyaruke, ariko twanazana umuyede umwe rero. Oya, tuzane abayede batatu. Ah, abayede batatu. Eh. Wa mugani nibo batuma aba se na beto bazayishobora buriya. Ahubwo ndi kubona amasaha yari kugera, twihute turebe abayede niba turababona. Tugende. Yawe yose reba n'uyu mucanga, urabizi n'uyu mucanga rero nawe uno mucanga boss rero nawe ukumva dukeneye n'abantu baza ku Kurunda. Urabona ko banawuyunguruye, baraye bawuyunguruye bawusiga hano. Hari ikibazo ra, kubona n'umucanga aha ngaha warangiye. Ahubwo tugende tunyaruke vuba vuba turebe. Ako boss, ubwo ndibutse ako kari umufundi umwe nibagiye kukubwira. Umufundi umwe? Kubera ko nyine bari abayede bose bamemukiye, ndi kumva twazana umuyede umwe, sibyo? Kubera ko kari akantu nubwo karara twanazaga ku ubutaha. Ikintu ndumva ntacyo bitwaye, twamanuka. Tugende tuzane umuyede umwe ushobora kugenda. Shi umunsi byanze kabisa, kugenda kigenda kibura bagasa. Siko nageze hano 2:30. 2:00? 2:30. We. Geze wahageze saa 1. Hageze saa 1. Nahageze saa 1. Basi watirimutse mu buriri mwasho. Uriya ntabwo ari wa mukozi. Nundi nawe boss uje. Turava ahangaha ku ndege mwa. Sha sinzi kabisa. Turataha nijoro uko ndiko bibona. Sha umunsi akazi kawe. Boss, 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 boss. Ni jewe. Abangaba ndagiye. Urabazi Ndakamufata. Murakuranye, murakura, murakura. Agatiyo gashaka. Njye mfite isuku. Ndagiye, basazi cyangwa? Bose ntabwo turi abasazi, turi abayezi. Babagisi babakorera hariya bari he? Barabirukanye kubera ikinyabupfura kibi. Twe twaje uyu munsi, twe twaje uyu munsi. Turabona beza. Inyuma y'ibongo yambaye gutya se niyo ifite ikinyabupfura kizima? Uyu nawe bari baramwirukanye muri ba bantu, nawe bari baramwirukanye, bari baramwirukanye. Uyu muri we baramwirukanye, noneho uyu munsi yaje azizindura aza ahangaha. Uri umuyede nawe cyangwa? Hamwe ariko hamwe n'uyu nguyu nawe bari baramwirukanye, uyu nguyu nawe. Oya. Reba, reba hepfo, bari baramwirukanye bose. Ariko nyine ni mushasha. Waje gukora iki? Jewe ni Waje gukora iki? Jewe nyine na Ni umuyede, ni umufundi? Jewe. Uri umuyede, uba umufundi? Umufundi, jewe ndi umufundi. Ariko ugiye ku muntu nkunze mu nzu y'ingu. Bose rero Izi mayibobo zambaye gutya? Izi zombi, izi zombi. Nubwo arizo narinje kureba, ndi kumva nakifuza guhamagara pandagari kazigutwarira. Ababombi mubatwaye, ababombi bundi mubatwaye, ariko ko ibi bikoresho bya jamari yaba ari ikiyede, ibito byose barabijyana ubundi Bakakubesha, bakakubesha. Ni ukuri. Umva rero rwose, rero ngiye inama nakoresha. Yakiribaga. Twapfa kujyana n'umwuzukuru umwe. Jewe. Uyu byo umufundi umwe. Mufundi umwe. Nagusabye umufundi umwe n'umuyede. Njye turajyana n'uyu. Oya, yewe. Mfite isuku. Isuka zirakora. Ndabikora byose, ndabikora byose. Ngende ibikoresho ngiye byose ndabyifitiye. Ibikoresho byose ndabifite bo. Ibikoresho byose ndabifite ngewe. Urasudira cyane. Singiye nake. Oya, akakatisha ndi guharura amatiyo kwa kundi bayaharura waguke. Ni nzima se? None se ko ndi kubona wagira uri umwuzukuru? Oya, ibyo ngibyo n'amashanyarazi ndayakoraga. Uko niko amazi aba ari Iyo ariko se automatic. nkubaze, wize amashuri angahe he? Amashuri construction wize amashuri angahe? Sinagarukiye mu wa kane, niba bazitaga primaire. Wa kangahe? Primaire. Wa kane? Kane primaire. Aya, mu wa kane primaire si biga Nyine construction? twebwe kera twarabyigaga. Kera twarabyigaga kera. Ntabwo ari nka bubu. Kamubaza akabazo kamwe: mu kubaka amatafari bubakaga Ntabwo mubaze. Uretse Idafari rifite impande zingahe? Zifite neza si zitatu mwa zitatu. Mpande zitatu. Oya, uyu bari gutuma. Oya, ni zine, ni zine. Genda Kubera ujye ko mu njyana. Ni zine, ni zine, ni zine. None iyo bari kubaka bubakaga zihe ntuzi? Zihe? Ni pantaresi, ni butisi? Uyu ntabwo yize, nakubwiye. Ariko Njye mu njyana. Abe se windi yanashobora gucukura wese ariko. Oya. Uragenda. Bose bavuze ngo ni amazi bagiye gukora, bagiye gucukuramo wese. Mayibobo, iyi mayibobo tukaba tuyijyanye noneho. Bose bavuze ko nyamara agiye mwajyana. Mwajyana nyamara pe. Mujyane, mujyane. Ubundi ni jyewe muntu muzima. Byose ibikoresho birimo. Uyu kari umusaza nyine ubwo ashobora Ibikoresho byose birimo. Umusaza urashobora kuzamura itafari? Tafari si umugananira rwose. Kwitera. Nawe ukagenda agenda. Ayi, tugende, twagenda nta ribi. Boss, Muraza tugende nta kibazo. Tugende. Boss. Ushaka iki? Umva rero ukuntu ugenda, nti rwose rero ukuntu ugenda ntiyashaka. Boss, nta suka mfite. Ndakenere n'isuka. Boss. Araponda se, arayipondesha isuka. Mwene mugira ikibazo, ngeze tugaruka. Urayipanda. Dukomeze. Umva se. Sanda jimbere jimbere. Nizi suka mwana muvana, nizi suka. Wangura isuka. Ndari kugura nizi ariko none kugura. Ndakuvugira umusaza. Ndari muzanira genda. Wowe uramuzi. Naje, naje. Wangura kiwindi. Naje. Ndayikugurira, ndayikugurira. Umva. Twihuta cyane kandi twahageze. Ni ahangaha se. Umva rero ukuntu bimeze. Akazu ukuntu kesitaye rwose. Urera hariya uri kurunda nyine. Nugeze aha ngaha unyine ujya arawubwira uyungurura. Umva ukuntu bimeze: uyu mucanga wose uri kumva? Ndi kukumva. Ushaka yuko uri kubyumva? Ndi kubyumva byose. Uyungurura, uyungururira hano, aho hano. Aho ngaho haruguru. Noneho na ziriya mbunyu. Ziriya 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 ziriya. Na ziriya mbunyu tuzishaka mu rupangu, uri kumva? Na iriya garaviye y'iri iriho nayo yose uyishyire mu rupangu. Izi micanga nzishyira mu gipangu. Urawuyungurura. Zino micanga nziyungurura. Ziriya mbunyu nazo nziyungurura. Nakubwiga wazanye ikibindi gusa ngo wazanye uyu mucanga ugiye kuyungurura. Ehe, uno mucanga. Ziriya garaviye nazo. Nazo nziyungurura. Aya ngindi mara. Oya, izi micanga ndaziyungurura. Ziriya garaviye ahubwo nazo si kuziyungurura. Urazishyira mu gipangu wakibindi. Ziriya mbunyu nazo nziyungurura. Ese ni uyu ni umufundi ubaga umuyede cyangwa ubaga umukarani? Nyine njyewe ndi kugira mbyumve. Izi micanga ndazishyira mu gipangu. Oya. Ndaziyungurura. Izi micanga ndaziyungurura. Njyewe n'umutwe bose ngira. Ziriya mbunyu nazo ndaziyungurura. Nzishyire mu nzu. Umva rero ukuntu bimeze: urongera guhita n'akantu n'akamwe ngiye kongera kubaza. Ehe, nsubiriremo, nsubiriremo. Niba ushaka akazi uri gushaka. Nsubiriremo, nsubiriremo. Uyu mucanga ugiye kuwuyungurura, uri kumva? Umucanga. Uwo mucanga ugiye kuwuyungurura ku buryo turi buze kuwuhoma ku gipangu neza. Noneho ziriya mbunyu. Ziriya mbunyu nazo ndaziyungurura. Oya. Bazubake zisa neza. Oya. Komeza uvuge. Umucanga ugiye Umucanga ngora. Urawuyungurura. Ndaguyungurura, ubyumva? Garaviye. Garaviye neza, nziyungurure. Nziyungurure. Aya imbunyu, ako imbunyu nizo ndayungurura. N'iyimbwa. Uyu muronzani kuna yuzuye. Umva rero. None si tugiye gukora akantu gatuye hano. Urongera kwicikirana nguko, nongera kugusezeranya. Kwirukana. Oya, uriya mucanga ndaguyungurura, urawuyungurura. None na ziriya garaviye zishyire mu rupangu. Zishyire mu rupangu. Noneho ziriya mbunyu nazo nziyungurura. Aho yasimba zirari nazo urazishyira mu rupangu. Eh, nazo zajya mu gipangu. Yego nyine, aho gutangira. Aho umucanga, watangira. Umucanga mu gipangu, garaviye nziyungurure. Ahubwo reba byose birebe, urebe zino garaviye zose na biriya, utubwire ngo uraduca amafaranga angahe. Uragenda ujye kubicekinga neza, utubwire nyine. Umuronzani kuna nyine azigorera. Ese Imana yanjye, buriya kiraduca angahe? None iki kintu kirashobora kubura umucanga wose koko? Nakubwiye mbere w'abayedi twasize, uyu yarashoboye ubundi isuka arayisize, asize ibikoresho ngo Agiye ku manza yatambagira, sereka amazi atambagire, agaruka atubwire. Ahubwo si ikibazo mfite, ziriya mbonye zo arazishyira mu nzu azishoboye ari yenyine? None kandi ndi kumva ari kuvuga ati ngo umucanga ngo ndawuyungura, ngo n'impunyu ngo nziyungurure. Atagaruka ndanarebye twamubwitaga cyangwa arebye n'itaka. Mana yanjye, buriya ni nko kuvuga ugasanga buriya ni viye, nahita niyahura ako kanya. Ngo ndebe yibereye. Ese uracyari kumubikira, uri mu butembere cyangwa uri kurepeta? Yarebye itaka tutayimubwiye, ngo ndebe mana makuru kundinzi. Yenda narambiwe buriya rero. Erega butangiye kwira nyine, ngo nyine kuna ayo madafari nyine, ngo ndebe dafari. Bose rero, bose wihangane ko nabasha kugutenguha, umbabarire, umwihanganire pe. None ukigiye noneho buriya? Mu bantu bose nakoresheje, uyu muntu arandembeje, ariko ushinzwe umuntu arandembeje. Umva se, uracyareba cyangwa uri kurepeta? Inyana yemba igiye no kure, igiye no gusoba none. Muhamagare. Uretse amanza asobe, amanza agarure. Bose rero ukuntu bigenza, sibyo? Tugiye kumuta amafaranga agiye kuduca, ariko tumuhereze. Wabibonye? Umva rero, ni biriya byose. Rero ngewe amafaranga rero ngewe mpaka naguhereza, n'ubundi uraduca angahe? Biri byose nanga nyine ukuntu wabirebye. Urayungura uno mucanga, byose na yari amatafari yashyire mu nzu, nawe uriya mucanga wose ushyire mu nzu iragaragara. Urebe neza, yabirebye tena. Ese ntabwo wabirebye? Ntabwo maze iminota 5 duhagaze hano, ushaka kuturusha duhagaze. Ambo. Ziriya mvugi na ziriya na ziriya garaviye na ziriya micanga, izi micanga ndaziyungurura, ziriya nzishyira mu nzu, ziriya mbunyu nazo nziyungurura. Ukuntu ibintu bigiye kugenda, imbunyu nazo ngize mu gipangu. Aho vuga rero, batubwira amafaranga uraduca rero. Muramereza 25,000. Angahe? 25,000. Nakubwiye ni ikirindi mama, 25 biranara amafaranga. Erega bose, ese ugiye gukora biriya bivunyu wagenda cyakimodoka kinini cyabimenye. Oya, ziriya mbunyu nyine Ajya. zihagaze ku mucanga hejuru. Kandi na ziriya mucanga ndazinjiza nazo. Nyine. None se karama agatafari ka rukarakara ndabona ndakinjiza. Twakubwiye amatafari, twakubwiye imbunyu. Rero nari kugira buriya ziriya nazirimo, biriya binini na Ibi binini. ntabwo birimo, ibi ngibi byo ni ukubyubakisha. Ubwo ni ziriya na ziriya micanga zawe z'amajyaruguru, harimo ibitaka zirimo n'utubuye hamwe na zino micanga zisa na n'isukari, nk'amazi 25,000. Mwanyumvira kino Byose kirindi. bihita bipakira bijyane. Wabitugurishije se? Si wowe, izi micanga ziba ndazikora hajya ndaziyungurura. Uraziyungurura? Niyo mpamvu ndaziyungurura gutya, ngenda ndashugunya hariya. Ubwo nyine ko wumvishe adushe amafaranga, ubwo nyine mugiye kumvikana, ubwo urambwira amafaranga yemeye. 25,000. Umva rero, ngiye tugiye kumvikana, urabyumva rero? Ukatura 5 gusa. Rero viye rero, sibyo? Rero ukuntu bimeze, tugiye kumvikana, sibyo? Nyine wowe twumvikane. Urabona urakuze. Uyu ni njye nyine, naba umwana wawe pe. Yego, ndi kubyumva. Ariko nanjye ngiye kuvuga ngasanga ni wowe viye, nahita niyahura ako kanya. Twaba umaze guhaga ibya nyoko. Umva rero ukuntu bimeze, uyu mucanga Na ziriya ndu z'amatafari z'imituku na ziriya micanga na yari amatafari ahiye na ziriya ziriya abanyarimo ubutuye tw'umukara. Ni garaviye. Amagaraviye. Muvandimwe wanjye rero, amafaranga waciye 25. 25 ntago. Yego, nayo. Nayo. Ariko ntabwo waturanguje fuso. Sifuso igeze kuri 25. None se fuso iguza angahe? Izi si njyewe. Fuso iguze 40. None se watugurishije igice? Umva rero, njyewe amafaranga ngiye kuguhereza si make kandi si na menshi. Yavuge nta kibazo, vuga uvuye aho. Ngenda guhereza 500. 500 ubwo none si 500 ukunanga abantu. Aya nyuma. Yewe ndamumereze. Aya nyuma. Aya nyuma mumereze ni 24 na 400. Wibuke yuko turi kugaburira saa sita. Ajya murangaburira. Turakugaburira we saa sita ntari. Turakugaburira. None se kugaburira ibiryo urajya si ipura si bibiri? Ipura ni service. Ipura ni bibiri ubwo se ntiwayibonera ngo Primus. Primus ndayisoma. None ubwo uraho. Kandi ibyo byose birahari. Muri frigo ubwo biri. Umva ukuntu bimeze, sibyo? Weho tugiye kuguhereza 500. 500. N'ibiryo byo uraza kurya saa sita. Ya Primus cyangwa se Mützig. Ntari ndakongereraho 50, sibyo? Nta kibazo. 1550, 1550. Na Primus n'isahane y'ibiryo. Na Primus n'isahane y'ibiryo. Primus n'isahane y'ibiryo. Ntari ibi noneho. Uraba ubisoshe cyane. Si mu kanya nka saa Aho cyiza wahera ku mucanga nyine. Ndabona kuguyungurura. Noneho wowe wohera ku mucanga uri kuyungurura kikuzana umufundi. Ntari ibi. Sibyo? Ariko ubwo twazamuye, ubwo se bose nyine umva mubwire se ubwo buriya, sibyo? Urabyumva rero kiragatuye 500 ntabwo 1500 ikirindi mbakirize. Mbese umuntu utangoje ngo arajya aranywa arabyemera. Hano ntari Kandi turamugaburira. bivuga yuko umuyede w'umufundi, umuyede ni 5000, umufundi ni 10,000. None ane nafashe 500. 500 ibaze. Kandi umufundi umuyede wanamugaburira. Ariko narashaje. Akomani akomani ni gisaza wagira nawe gitekereza wagira cyara Tugende ubwo ramuke ubwo. Ariko umucanga ushaka uwuye neza se. Ndaza kugaruka ndi kumureba nabi. Ibi bintu ndabivamo ra. Bantu twavuganye saa sita zageze sinari nanarya. Ewe. Aha ni kwa Faraho.